ari mu gitondo umugabo yarabaje arambwira ati mu gitondo nutajyayo biraba ibindi bindi umva nyine ndanatwara n'umugabo igitondo ndazinduka umva navuye mu rugo harimo umuntu saa kumi n'igice gutya umwana yari agisinziriye ndakantu nirukanke nsanga atarakanka ibyo byose narahageze nsanga ntibarabyuka bakomangira bahise babyuka bahita banakomeza bagenda ndamwicaza ndamuganiriza nawese baramuze ukuri amasaromo ko mwabanye nta kintu wenda mwaba mwarigeze mupfa nanjye atereka dati amasaromo nta kintu kigiye gupfa ntavuye neza ndabinase ko hari ibintu yabuze umva yaranshushubije amakanira pe yarambwiye ati ibintu ntabyo none we yabiri kuncana ikintu nakora uranabanje kugutega amatwi nyine kugira ngo numve kurasa ku hantu nashakaga njye nashakaga nibura kurasa ahantu ho kuvuga ngo namuguye gitumo mitana na musaka none wowe wagenda ukabwira umuntu ikindi noneho njye hano navuga ko twari twavuganye ko uzampamagara ukambwira tukajyanayo tukamugwa gitumo aya y'imbyutsa burya akababaje umugabo ngo ukamutereza imyenda ukambyutsa ukambwira uti tugende tumugwe gitumo noneho ndetse tumugwaho tumusaka wowe waza umbaza ngo wari ibye njye nkakwemere ririya joro rero najemo ntabwo waza ngo uhite usaka umuntu byakubana ibibazo ahubwo njye ikintu natekereje navuze ni mu rwego rwo kumusaka byaba ngombwa rwanda ko tujya mu bayobozi bano b'ibanze waranabyishe byaranarangiye ari ahantu wari kumugwa gitumo si byo wenda ukanabwira mugenzi we babana ukamubwira uti rero mfite ikibazo ariko kibanga fasha turebe ukuntu twasaka uyu muntu cyangwa unabimfashemo ubindebere nimba imyenda isa gutya na gutya na gutya yaba irimo hariya mu myenda ye icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri ni uko wari kumbwira ati yesu ukajyana njyewe ntabwo nari kuhava ntarebyemo rwose ntabwo bibaho ntabwo naba nahinjiye ngo nsohokemo gutya agira rero ushobora gusaka umuntu ugasanga nibwo bikuremereye kurenza ibibazo ugiye gukemura nta muyobozi uhari iyo azi neza ko nawe nta kintu wishinza waba uzi neza ko nta kintu wishinza ukajya kubanga ko bagusaka gutya ahubwo ni ukuvuga uti niba binsangana harahita hashya njyewe yarambwiye ati iyo myenda ntayihari nk'uko ahantu naza amabara y'iyo myenda urumva byose binshaka ndabona imyenda imanitse kuri porotomate ati reba hariya sinari kumenya iyo mipira ngo ni iyihe nabonaga nyine imyenda imanitse kwa mugane yaba irimo akanyereka akambwira ati rebamo ntiyagira ati arayizi nyine ko se wakoze no kuba ujyanye nakabaye njye narajyanye nawe njye nkanjye wari uzi nawe ahari mu gicuku wari ukiryamye ndavuze ngo uyu muntu yapfuye niho kure kurusha aho njyewe mba aho batuye ni njye mbe nturanye nabo cyane kurusha inzira wari ufashe wowe inzira wakoze niyo ndende kurusha iyo njye nari gukora iyo mbyutse noneho hejuru y'ibintu binambabaje ukababaje umugabo ukamutereza impinga njye niko navuga neza ubwo urambwira ngo wabwira umuntu ngo bambwiye ko hari ibintu watwaye warabitwaye cyangwa ntiwabitwaye njye ntabwo nagiye mubaza gutyo naragiye ndamuganiriza nta nubwo nagiye mubaza ko wenda byaba ari nk'ibintu by'icyaha kiri kumushinzwa nagiye ndamuganiriza mwese amasaroma nta bintu waba warakuye cyangwa se ibintu yaba yaraguhaye nawe kubera ko azi uburyo yabivanye icyo gihe aba azi uburyo yabitwaye musibyo ntabwo ushobora kumubwira ngo hari icyabuze kuko ahita abyumva nyine we muri we ahita abyumva ko ari ahubwo byamenyekanye ashakisha uburyo nawe nyine abizimya bikagenda bibagira gusa nyine imana indengere ngewe nta n'ikindi ubundi nabitwara pe niyo yanabihakana niba yaranabitwaye ikabyambara ntacyo atagiye kukugirira nabi abitwaye atagiye kungirira nabi ikibazo ntuba uzi ngo umuntu wenda yatwaye ikintu agiye kukimaza iki akijyanye agiye kucyambara ubundi buriya nta kibazo urababara uti nabuze ikintu ukababara pe ariko ukabura akenda kamwe ari nayo mpamvu rimwe na rimwe tutanasakuza ntabwo wabura iki
Nubwo wagiye ukanagenda wenyine utanambwiye kandi uko tujyana ubundi cyakubujije kumbwira ngo tujyane n'iki ikindi cya kabiri uremezwa n'iki ukatari wifite kumugane nimba utanaza amabara y'imyenda yanjye iki kikwemeza ko atari wifite none nimba atari ukungirira nabi nimba abaye ayifite ni gute ahakana ibintu nimba imyenda yifite niba nta mugambi mu bafite kanzi imwe uretse kandi kajipo n'agasengeri yari afite n'isharupe nta yindi myenda yari afite ni nabyo wabonye byari bimanitse aho hejuru ibyo uwo mumama byo urabizi amanikanye ni uwo mumama iyo uwo mumama yo urayize amabara yayo ibitenge byawe byo ndumva hari ari byo nza amabara ibitenge byo urabizi imipira niyo ntazi imipira ntayo n'inkweto z'umwana wanjye nazo igitenge iyo nkibona ari kwikibona kandi zari ahantu ngiye mushinzirize cyane nimba wenda yari itwaye kayibwira zari ahantu mushinzirize kose ni gute bundi wowe wagiye kujya ukagenda utambwira ariko nari nabigusabye ndabyumvira ne nujya kugenda uzambwire tujyane umvira niyo mpamvu yabiteye urumva nabyutse ijoro mbyuka ndi ku nkeke y'umugabo urumva yari yarantuka induru yabaye induru wibishije mama Salomon wewe wabiteye uriya muntu ubundi wamujyanaga wamukuye he urumva ziterese zose nari mfite z'umugabo nta kibazo ahubwo ikibazo ni ukuba ahakana ko ibintu abifite kandi njyewe ndihamya neza ko ari bubifite nimba watari umugizi wa nabi nimba atari umuntu wenda bantumyeho ni iki gituma ahakana ibyo bintu yabimaye ubundi amahoro akaboneka uranera stresse n'umugabo ntere yindi ubundi birakemuka buke ngereka mubwire ikibazo n'ubwo wanagezeyo wanabimubwiye yaranabitanze reka nyine mwereke igitekerezo mfite sibyo tuzamuhamagara tubimubaze niyo nabihakana ntabwo tuzamurekura urumva tuzahamagara abayobozi babidufashemo urumva abayobozi b'ubwabo bazamukuramo ukuri kandi ukuntu namubonye n'ubwo bagira naba yarabitwaza ahita abivugira mu bayobozi ikibazo tubivugane hano mubye kugenda bimeze ni ukuri ngiye rero ngo muza kubizana abakozi sibyo tubikore gutyo duhamagare tuzamuhamagare aze tubimubaze nabihakana duhamagare umuyobozi buze bubidufashemo ngicyo nzi cyo mpamya ko n'ubundi azavuga ukuri ariko ngiye sinzi n'impamvu ngo nkize umushyigikira umushyigikira umudefanda umushyigikira ubundi ikintu gituma umudefanda ni iki ndamushyigikira ni mukuru wanjye kamubwire rero kamubwire buriya haba habayemo no kubahana si byo buri buriya kugira ngo amufate namufashe kubera wowe ntabwo namufashe kuko njye nabishakaga ahubwo namufashe kuko nari nubashye wowe ariko nk'aho akamfashije ahubwo uragenda umudefanda ubica ku ruhande ubica ku ruhande ntabwo ari ukumudefanda kundi mwese ubundi wowe iyo se umuvandimwe wanjye wenda ngo ndayimukingira ikibaba urumva si umuvandimwe wanjye ni umuntu nahuye nawe ariko uganira n'umuntu kugira ngo nibura mukemure ikibazo ugasanga nyuma arabica ku ruhande abica ku ruhande umuntu akaba yakwikanga wenda ko munaziranye wenda bica ku ruhande hari ahantu wenda mwe munaziranye ku giti cyane mama Sarah wivuga ngo nawe ngo naguhaye umuntu ngo iki nta kiziko nagusizemo kugira ngo ubyemere urumva naraje ngusaba serivisi uyinyemerera neza tutanagoranye kumbwira rero nanjye nari nakubashye kugira ngo mbyemere byari ukukubaha bitewe n'uburyo tubanyemo none n'ubundi twakomeza tukubahana tugakemura ikibazo ahubwo yaho tugomeza tubiganiramo ntabwo dukuraho kubahana ahubwo turajya dukemura ikibazo ikibazo cyaje urumva ni imyenda ingahe pe
atagiye kuguhemukira agiye kuyambara gusa nta kibazo umuntu yanesha tugezanye kuri kishyura tuzabyirwa n'iki nimba agiye kuyambara amakimbirane hagati yanjye nawe aje amakimbirane mu rugo iwanjye hagati yanjye n'umugabo ariko tugirana amakimbirane iki cyo nyene ko ari gukemura ibibazo Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Bera ugumeza kumukingira kibaba nimba ko ari umuntu watoraguye mutaziranye nge urabizi giye tumaranye turi nk'abavandimwe niko nabyita nge ndumva wamfashe ndi kugenda neza icyo nshaka nako tubikubaha urumva bitagiye mukomeza gushwana yangwa ndi gushwana n'umugabo urumva ari kundaza ntuka ijoro ryose umuntu wazanye ibikenewe iki Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Ntunyurwe twitabaza ubuyobozi bwa hafi bwegera abantu urumva abayobozi b'ibanze babidufashemo ikibazo gikemuka amahoro nta kintu bintwaye rwose icy'ingenzi ni uko nk'umwanya nyine tukajyana ariko kumbwira ngo gutya ngo hirya ngo hino ngo twari turi kumufasha nyine twaranamufashije ariko se gute agomba guha kwiha imperekeza Oui, je suis là. Je ne sais pas si vous avez vu ça.
ariko rero kuvuga ngo nabyo yajyanye nta kibyo nushaka niwongere no kubitekereza esko nari mu mutima w'umuntu ariko nyesha kuri cyangwa beshya tuzamenye ku kwakitabaje inzego zibishinzwe tuzimenyera kuri nta kibazo kitabaze inzego zibishinzwe zibidufashemo ubwacu nitwiyuri igisubizo cyambere ni ukujya inama kuvuga ngo ngo turaryana nta gisubizo kizima kirimo nta kintu byaba bimaze nanjye nyine icyo nshaka ari uko dufata umwanzuro tukajyayo nta kindi mu gitondo saa kumi n'igice ubwo ngiye buriya nubwo twabanye ntabwo twaganiriye biraho bihagije nanjye kubera akazi kuko nanimereye nabi nta kintu navuganye nawe ariko nkawe navuga ko umuzi cyane kundusha kubera ko we mwana avuganye uri muzima amajantiyeri reka nkubwire sibyo se twubahana suri inshuti yanjye nanjye nkaba inshuti yawe ubu rero tugiye gusezerana kandi aho abagabo basezeraniye niho bahurira turabyuka tujya kureba uriya mugore saa kumi n'igice ikindi cya kabiri nturi bumbwire ngo wakomanze nanga gukingura ntabwo ngo wasanze nsinziriye ngo telefone wahamagaye ngo ngurambura nawe bibe dovuwari ushyiremo reveye ya saa kumi nze nkomanga uhite wumva tuve no kuri reveye njye nta hantu ndi bugucikire ndaba ndi mu rugo nubona ukomanze bikanga ukamamagara bikanga uretse ko nanjye ndi burare nkanuye ubusaza uragera ndeba nagira ngo utaza kubona urwitwazo wafata ibuye ufata ibuye ufite ku rugi cyangwa utere hejuru y'ibati ubwo ni nabyo kuri abatanze abagabo nawe ubwo ndaba nkunaniye nta kibazo urakubita unitahira oya ndakubyutsa mpaka nge ndavuga ikigenzi nshaka ni uko uza tukajya kureba uriya muntu njyewe nawe tukajyanayo nta kibazo nta n'urwitwazo kandi twubahane nta n'urwitwazo mfite rundi twubahane bitazaba nabi oya isaha top ndaba nkugeze ikigenzi ni uko abagabo aho basezeraniye ariho bahurira saa kumi turaba tugiye nta kibazo abana se bameze bate abana banjye nyine bameze neza bo nta kibazo batangiye ibizamini urumva nyine ibizamini mbese babigeze kure niko navuga ibizamini babirimo bari gukora salomo nyine nabo barabarindiriye ngo vakansi irangire wacyenda bajyana nawe ni umukandida uri kwiyamamariza kujya kwiga nta kibazo reka dusozere ngo nanjye njye kureba abana aho utaha ujye kureba abana ubwo hariya bacunga niba ikintu inkoko niyo ngoma inkoko niyo ngoma nyine saa kumi bakunze bashaniye tuvisho rero ubwo ibindi muzabimenya ejo tuzabwira ibyavuyemo tuzabimana ibarinde nabi.